Mwite mbonye umugisha Rebecca, umugore utwara igare mu mujyi wa Kigali, avuga ko avuka mu karere ka Gakenke, akaba avukana n'abana umunani. Uyu mugore aratangaje cyane kuko atwara igare yambaye ijipo. Ni umugore ushobora kubera intangarugero abandi bagore. Mu gukura kwe kuva I Gakenke avuga ko yabaye n'ikibungo ahani mu ntara y'Iburasirazuba, ariko aho ngaho ntabwo yaje kwagirira amahirwe kuko yaje kuba umuvandimwe we yaje kwicwa n'ingona ubwo yari agiye ku Kagera. Mu kiganiro yagiranye na Yago TV Show avuga ko yize amashuri yisumbuye kugeza mu mwaka wa gatatu gusa, aho nabwo atashoboye kurangiza igihembwe cya mbere. Ibyo ntago byamuciye intege nk'uko n'abandi bana benshi bahura n'ibibazo bitandukanye bagacishiriza amashuri yabo. Yakomeje guhatana cyane aho yabanaga n'umubyeyi we w'umumama, ubwo se nawe yashakiraga ubuzima mu mujyi wa Kigali. Mu mateka ye agera I Kigali, mu by'ukuri ateye agahinda cyane ngo kuko hari igihe yabuze umubyeyi we kubera ko yari afite agatelefone gato cyane kaje kumuzimana. Akoresha imbaraga zose ngo agere ku ntego ze, ku buryo hari byinshi yirengagije birimo no kwirirwa bamuseka bavuga bati uri umugore ntabwo ukwiriye kunyonga, ese waje mu muhanda gute? Bo iyo bavuga bimutera imbaraga. Avuga ko gutwara igare bidatuma inshingano ze zo mu rugo zangirika, ndetse ngo bimuha imbaraga nyinshi cyane. Yavuze ko akorera amafaranga mu by'ukuri nubwo amunyuze, ariko si cyo kigero yifuza cya nyuma ashaka kugeraho. Uyu mugore ashobora kubera intangarugero abandi benshi, ndetse amahirwe y'abantu benshi abatandukanye ku kugera ku buzima. Niyo mpamvu we yiyemeje kwambara ijipo, ariko ngo iyo ageze mu rugo ntabwo bituma adateramo agapantaro kugira ngo ashobore kuba smart. Aganira na Yago TV Show, wabonaga anejejwe cyane no kuba ari umunyonzi wemewe ndetse akanyongera mu mujyi wa Kigali. Aha ngaha nababwira ko azi amategeko yose. Uyu mugore ari mu bagore bashimishije cyane kuko agaragara nk'ushoboye kandi witeje imbere. Aha niho duhera nka Afro Live tubabwira ko ubuzima bwose bushoboka, gusa itandukaniro biterwa n'uko wowe ubufata. Kora subscribe kuri channel yacu, tuzatukugezaho n'izindi nkuru zicukumbuye.